bakagufasha bakaba wabyara n'ibise byaranze. Mukecuru yanciye hagiye guhaha aragaruka ariko arabyumva. Arambwira ati ndi kuzamukana uruka inyuma nenge gusuruma mu mucuti wanjye. Arambwira ati uri umusazi. Ninde yakubwiye yuko imiti byaza? Ninde yakubwiye yuko imiti itanga ibisi? Hari Imana. Ati hari Imana ikora ibyo byose. Haleluya. Arambwira ati reba rura rusengero. Nari mpagaze ara hejuru. Arambwira ati reba rura rusengero uzagende uzasangamo umukozi w'Imana azagufasha twaje Bosco. Ndavuga ni se mwihangane gake basi buri wese afite kuntu yumva ibintu. Ndavuga ni se ko umugabo wanjye turabahamye ibi binabyumvishe ntago byamushimisha. Mukecuru mbabaruze rwose Imana igumugisha pe. Arambwira ati ndamubwira ntago umugabo wanjye binabyumvishe byamunyura cyangwa byagiye ikintu umufasha ntago byakunda. Arambwira ati wabyibura uzabikore wikinira. Naje ahangaha ndaterana pasiteri ava hano ajya aho nicaye. Arambwira ati wowe haguruka tufite ikibazo. Ndamubwira ni pasiteri ikibazo cyanjye se ukibonye ute? Ati ufite ikibazo wowe. Ati yondo twite kuyibyara ntibyari byoroshye ariko nkaba narigeze gora n'umukecuru. Arambwira ati akora kunda yanjye. Arambwira ati inda yawe ntayo uzabyara. Mukecuru ukuze ati iri mu mutima. Tibarayiziritse iri mu mutima ntuzayibyara rwose no kuyibyara bazakubaga ariko sinzi niba uzahasha pe. Bosco nukureka nkubwire Imana izabaho umugisha pe. Nta kintu ndavuga. Bosco arambwira ati wabuze ibise ariko kubera Imana ubonye ibise. Ndavuga ni kubera Imana mbonye ibise. Atubonye ibise. Ndashima Imana yuko uwo munsi bucya bwaho mu gitondo najyaga kuri randevu bakambwira bati wowe umwana ameze neza subira mu rugo. Nagezeyo nyigera kwa Nyiranuma bahita bankubita muri ambulance. Barambwira bati ugiye kubyara. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndagenda ngeze kwa muganga nibyari byoroshye ariko kubera Imana nabyaye neza nta kunyongera nta na kintu na kimwe kinkozeho. Ababyeyi bari hano mwese murabizi ko kubyara hazamo kongera ngo kugira uti. Je ntibigeze banyongera kubera Imana. Ndabyara mbyara umwana w'umuhungu nta n'ukwezi aragira ariko navuze n'uyu munsi ndaza gushima Imana mu rusengero yuko nabonye umwana muhawe n'iritorero n'ukuri kw'Imana. Amen. Bosco nukuri Imana izaguha umugisha. Imana igukoresha mama warakoze wangira inama nzima nukuri kw'Imana. Ijambo rya mukuru riratinda ariko nirihera. Umwana byarenze aho ngaha ajya mu bitaro. Ne navuze ninzaza kwa gatanu ugishize mitanjya mu bitaro barambwira bati afite ikibazo cy'ubuhemekero bw'umwuka. Jya mu bitaro nkajya mbwira Imana ati Mana koko mu byukuri ntago wamfashe basi kwa gatanu njye nkajya gushima Imana basi byibura umwana wanjye agaterurwa na pasiteri wamumesheje. Nukuri kw'Imana pe. Najyaga mvuga ni ninsohoka hano pasiteri adateruye umwana wanjye kuko ni wamumesheje. Nukuri kw'Imana wumve ko mwibikiye hano ngabasi niba sinzi umurimo basazakora no torero. Pasiteri nukuri kw'Imana ndabashimye mwansabiye umugisha mama Imana izabaho umugisha. Haleluya. Amen. Beg Imana, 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 beg Imana. bega Yesu, bega Yesu, Bega Yesu, bega Yesu, bega Yesu, bega Yesu. Itoro dushima Imana kandi ni umugisha ukomeye guha agaciro ukavuga ngo nasengewe hari ahantu reka njye guhamya yuko Imana ikiza ikuraho imbaraga z'abadayimoni. Dushimye kubona umwana w'umuhungu mwiza kandi nyuma y'uyu mwana uzabyara undi. Uri gushima Imana yambwiye ngo kuko wagarutse gushima igiye kuguha n'inzu mu mujyi wa Kigali. Haleluya. Amen. Imana iguheze umugisha uzayibona
ko gutwara umwanya oreza umwana